murakaza neza mu gice cya karindwi kimuri yacu nziza y'umusore miliyarderi ukunze indayamisho w'umudandaza magara. Nk'ibisanzwe rero uri hano mu nkuru z'urukundo mix YouTube channel uri kumwe na Clement nk'uko twatangiranye mu bice bibanza. Niba wibuka neza rero mu gice cya gatandatu twasoreje nyine hamwe nari maze kuganira na papa wo muri batisimu, kandi nari mfashe telefone yanjye ntandukanye na papa wo muri batisimu nyine mfashe telefone yanjye kugira ngo mpamagare maneko wanjye wibanga spy wanjye Aaron. Maneko nari nahaye akazi kugira ngo agire ibyo anekera. Inkuru yacikomereje rehe rero urakaza neza muri iki gice cya karindwi. Alo boss, twageze amahirwe yo gufata wa mutekamitwe wakwibye amafaranga kubera mishu. Mwakoze akazi keza cyane Aaron. Ubu muherereye Maneko Aaron rero yahise ansobanurira aho baherereye. Sinashatse gutinda, nise nshaka kumenya umuntu nyine wari wigizwa cyane nkaba namwoherereje amafaranga atari make yarageze hafi miliyoni 40. Nuvuga ntari bumureke ngo agende gutya andire kashe yanyuma ngendane wapi. Nyuma y'iminota 30 mvuye kuri fone maze kuvugana na Maneko wanjye, nari maze kugera ku nyubako yasaga nkaho yubatswe neza. Muri iyo nyubako hari harimo Aaron n'abandi bakoyi babiri ubona bahumuye nyine babarakare. Byagaragaraga ko yari yabishyuye kugira ngo bafatanye bakora aka kazi neza, cyangwa se wenda bari basanzwe bakorana. Ndetse muri icyo cyumba hari harimo undi muntu wa kane bigaragara ko ariwe bari bafashe nyine. Yari yicaye ku ntebe ya sheze, ndetse sheze y'icyuma, ndetse amaboko ye bari bayazirikiye inyuma nyine kuri iyo ntebe, bisa nkaho bamukanze nyine, bamushyize ku murongo. Ambonye ninjira, boss, uwo mugabo nyine yatangiye kuvuga asa nkurira, bigaragara ko bari bamukoze mu bwanwa. Ninde wagutumye kugira ngo usuzuguze mishu? Ninde wakohereje? Ninde ukorera? Mbwira, cyangwa bikoze ku giti cyawe? Niba ari wowe urabizira, nyakubahwa uwo ari we uramuzi kundusha pe, uramuzi kundusha. Ngo ndamuzi, yese mfatanya nawe. Mbwira, si nkubaza kunzengurutsa. Ninde wagutumye? Ninde wakohereje? Nanjye utangiye, ndimo ndakubaza nanjye ukambaza. Boss yatangiye asubiza nabi cyane. Uyu mugabo ariyemera cyane, afite ibikoma byinshi, afite ikiburi ariko turakigabanya tu. Ntazi ibyo ari gukina nabyo. Nyamara ushatse wavuga ukigendera hakiri kare. Undi musore wari kumwe na Aaron numva aravuze, mureke turamuhuburire. Arajya ku murongo nabyanga bireke, ibyo ni ibiki biramureba. Iyi Aaron barambwiye tumaranye amasaha abiri nyakubaho, ariko yanze kuvuga. Arimo aratujijisha, yanze kuduha igisubizo gifatika. Ndongera ndamwegera, nuko nanjye ndamukanda. Mbwira, yitwa ndo kohereje? Nahise ndeba nabi cyane nshyira turabande nyine mu misaya njya kwishaza. Ndirakaza byatari kugira ngo mbanze mubike mu bwoba. Byari ngombwa ko tumwereka ko nta mikino ihari, kuko nacyo gihe cyampamagaraga kinesha umutwe, cyanyerekaga ko nta burage zihari nyine. Ubwo umupira wari ugarutse mu kibuga cye, ngo useka neza n'useka nyuma. Kandi kugenda mbere siko kugerayo. Uwo mugabo ikiburi cye cyarakomeje nyine, byagaragaraga nk'aho amenyereye imikino y'ubutekamutwe. Yakomeje guceceka tu, cyangwa akumva asubije ibintu biterekeranye nyine, ndetse akumva yagucira no mu maso. Ariko abasore bari kumwe na Aaron nabonaga bararakaye kuruta Aaron. Yakomeje kuturyana umwanda araceceka, nakomeje kumuhata ibibazo mubaza gutyo. Nk'igice cy'isaha cyose kirahashirira, yigeze ashaka guhindura nyine ikibura afite, byibuze ngo akigabanyaho gato. Bose wagenda wiruhukire, uyu nguyu umenya atikunda, n'akazi ke ntari buririrwe buriya. Ibi twe turabikurikirana, abantu nk'aba turabamenyereye. Oya Aaron ntago nkimita ngende. Nakomeje guhanyenyeza muhati ibibazo, ariko ndebye ku isaha mbona bigeze mu masaha 5 z'ijoro. Nshuti neza mutwe, bitewe uwe n'umujinya nari mfite ukuntu ari mwinshi, numvaga ntava aho ngaho ngo ngende kitavuze uwagitumye. Erega ariya amafaranga si make nari nohereje. Nakomeje kumukanda ngira ngo tumufuruze abashe kuvugisha ukuri, ariko byarirenze bigera saa saba z'ijoro atarahindura umuvuno asubiza muri ubwo buryo. Nahisemo kwitahira nyine, ariko ubwonko bwanjye n'ibitekerezo byanjye byari byavangiwe bya hatare. Ngeze mu rugo maze kwitegura, nuko ndyamye iruhande rwa Chantal rero maze nanone gusinzira nyine. Bigeze mu gitondo rusake birabika, numva n'umusilamu avuze zana, asomye zana, ntangiye gusoma zana. Ngiye rwose nari ntarasinzira na gato, nari ntarahumbya pe. Nahisemo kubyuka nigira muri gym kugira ngo nkore tize gake, ubwenge bwanjye busubize ku gihe. Mu gihe nkomeje tize shize akanya, Chantal arabyuka amanuka epfo muri gym ahagarara iruhande rwanjye, mbandikiyeho gukora tize kugira ngo numve ndebe ikimuzanye. Se nahaje muri siporo kaje se yambaye imyenda yo kurarana, nuko mbandikiyeho guterura. Kuje hano se bimeze bite Chantal? Hano haza umuntu wambaye imyenda ya siporo. Mishu ndabona ko uzindukiye, arahamagaye kuri telefone. Chantal ahita afata telefone yanjye ayishyira loudspeaker arayitaba arayimpereza, nuko amuhagarara iruhande.
Eh ntacyo reka muvugisha. None se ukomeje guhogarara aho ngaho. Hari cyo bitwaye semagaza uvugana na Misho. Uvugana nawe ndashaka kumva ibyo muvuga. Uvuga nta kibazo. What? Akusiye umukobwa. Uyu mukobwa atiyate koko. Byibwira mu mutima nuko mfata telefone nyine ndavuga. Yes Misho. Uhambuze. Kikriman nagira ngo mbafashe sobo bufasha. Mama. Eh, mama bigenze bite byarankanze. Numvise Misho nyine atangiye avuga mu mama. Muri cyo gitondo cyakare. Mama merewe nabi cyane Clement, turi hano ku bitaro. Mu bitaro aganaye. Turi hano ngo babazanye cyagihe. Ndaje Misho ndaje. Ndaje ntabwo ntinda, sibyo? Nakubye telefone no kumita mva muri gym nshaka gusohoka. Ndetse no buryo ne navangiye mu mutwe. Nini bagiye gukoraho narindi muri gym hari Chantal wari uhagaze ari nawe wari uzanye telefone. Clement, Chantal amamagara cyo ndetse amamagara yarakaye cyane. Yerere muvube nyine. Eh Chantal sorry nini bagiye kuri hano. Nje kureba mama kanya gato ndeta ngaruka ngo mama yego ni mama wa Misho mufata nkuko nafata mama ngo mama ariko sekrema wundu tite koko Chantal yisara karapi sorry Chantal ndabizi ko bitagushimisha ariko hari ibintu nasezeranije Misho kuva kera tukiri kumwe kandi sindarangiza kubimukorera no kubishyira ku murongo ngo nde Misho ariko se buri gihe uzajya umbwira Misho wundi Misho niwe muntu uba mu kanwa kawe gusa Ariko se Clement ubishyize mu gaciro ubona ari byo koko nta nubwo kuba ndi hano byubaha byivuze ngo binyubahire ureke no kumbwira wa mishumisho wawe burikanya se Clement iyo ndi hano mfata nk'igipupe cyangwa nk'igicirinisho cyawe gusa ukinishije igihe ushatse ubundi ukakije urugunya oya Chantal ndakubaha cyane urabizi wiki excuse Clement yese azamuka akuramo imyenda yararanye ahita yambara ikanzu uvava ahita ajya gukaraba mu maso nanjye icyo gihe nari maze kogera muri dushe yo muri gym ntamukane shime nani maze no kwambara Misho mbona nyine yambara neza nkuko yaje yambaye ndetse ku isi wambara uratashye oya aho ugiye nanjye turajyana ngo nguki yego Clement niko bimeze byakire nanjye nduva nshaka kubona umurwayi gusura umurwayi se bigira limite si igikorwa cy'urukundo se ni byiza gusura abarwayi okay ntaribi ngagenda ujye mu modoka tugende Chantal nyine yasotse yirakaje nanjye mitava mu cyumba byo kureba papa muri batisimo ho yarakiryamye Bite Clement, ko numva se muri gusakuzaho mu nzu bite nta kibazo mumeranye neza. We papa ntago bimeze neza pengiye biba byanyobiye. Buretse bugarukirije Clement. Umugabo ntabwo yitetesha gutyo Clement. Fata imyanzuro ya kigabo. Shaka uko ubigenza yumve ibyo uvuga cyangwa se wowe umwumve. Kimwe muri ibyo. Ariko papa oya Clement. Genda ahubwo mugenzi wawe aragutegereje. Genda. Reka nje mbanze niruhukireho gato reka nkomeze niryamire. Navuye mu cyumba cy'abashyitsi rero cyumba papa muri rotisimu yari aryamyemo ariko nagiye nyine mfite umujinya kweri. Nagiye mfite umujinya cyane ngeze mu modoka nge na Chantal nyine twagiye ducecetse twagiye nta uvugisha undi ndetse twarenze tugera ku bitaro. Tonto Clement Messi rero yarambonye nyine nkunkumbuye azasimbuka ampobera cyane. Bite Messi umeze bon? Yego Tonto Clement. Tonto Clement naragukumbuye cyane. Yego nanjye naragukumbuye Messi. Ubona kanyishimye nyine gatitaye ko nyina wako arwaye ameze nabi. None se Messi mama aryamye ari. Mama ari hariya tunyure hano. Messi ahita mfata ukuboko nyine anyoboye tugana aho mama Misho yari aherereye. Mu bitaro aharwariye. Muri ako kanya rero Chantal nawe yaravuye mu modoka acece tutavuga ndetse yaradukurikiye. Akurikiye nyine nge na ka Messi. Twageze rero kwanza aho Misho yari ari ndetse Misho yari atuje yicaye. Misho kimbona nuko itaguruka aramobera. Twaduteye intambwe Chantal tumusize inyuma asigaye kuri telefone sinzi ibyo asubizaga kuri WhatsApp. Clement numva kutaza pe urihuse cyane. Nuko urakoze cyane Clement. Misho byari ngombwa kunza nta kibazo. Sibyo ngerageza rero guhita nkuraho Misho nyine Chantal ataratugeraho kugira ngo tuganirire ku yindi nguni muri iyo koridoro y'ibitaro. Bikora nyine kugira ngo Chantal aditabona akaba yaturogoye ibyo tuvuga cyangwa na Misho abone Chantal ubu ni ari igihindutse. Ntansobanurira ibijya mbere neza yisanzuye kuko nyine kugeza ku kanya Misho yaratarabona ko nazanye na Chantal. Oh shaha afite umutima mwiza Clement cyane. Misho numvaga mpangayitse cyane niyo mpamvu nyine nje igiteraganya. Misho yakomeje kumpobera. Pole Misho pole sibyo arakira. Chantal yabaye nk'ujijwe nyine adushakisha ariko aza yihuta azaho narindi. Misho akibona Chantal aje ahita asimbuka asubira inyuma aranyiyaka. Yarakimaze gusobanukirwa nyine ko burya Chantal yari aho hafi. Babarira Clement oya nta kibazo Misho. Chantal abafashe ijambo. Njyewe biwe ngombwa ko nzana n'umugabo wanjye kugira ngo tukubwire ngo wihangane.
Mishu yabyumvise ubona nkata byumva nyine yari yongiye yicaye ku ntebe iyo muri koridoro y'ibitaro nyine areba hasi. Umaso ya Mishu yabonaga nkata asinziriye cyitse n'igi cyane ndetse ubona afite agahinda kenshi atekereza kuri nyina anatekereza kuri ibyo nyine kubanza nyina Chantal. Mishu waretse nkagenda nkabona mama please sibyo? Chantal ntegereze hano mita nicijisho Chantal nyine kugira ngo agumane na Mishu aho ngaho ndetse kameshi niko kamfasha kuboko nyine kanyobora kanjye naho mama icyumba mama Mishu yararyamye mu nyine arimo avurirwamo. Kuko kuri ibyo bitaro nari maze nyine nahise mbanza guca muri ofisi ya docteur ko nemba nyifunguye kugira ngo mubaze uko mama Mishu amerewe menye nibyo nakora nyine mpuye ubusobanuro bufatika kuri docteur ubwe kugira ngo nyine nkaba mupimye bashe kunsobanurira mbone kugera kuri mama. Docteur rero docteur ambwira ko bitewe nuko mama Mishu yaratuye ahantu habi bitajya nyine indwara ye nta buhumekero bwinshi bari mu nzu babagamo ari nzi tisanzuye ndetse nta madirishya ahagije shuye bwinshi nakavumbi ndetse ngo baba banatekera no mu nzu. Docteur ambwira ko ibyo bintu byatumaga mama Mishu amererwa nabi bitewe naharara nawe yirirwa muri iyo nzu bakwiye kuba mu nzu bisanzuye iri mu mwuka bitarimo n'ubushye bwinshi. Mita nibuka rero ya karitsiye ba Mishu yari karitsiye yegeranye cyane y'urusisiro mbega hari muri ndagaswi hari uswahirine wabonaga ko batabayeho neza pe. Inzu zari zegeranye cyane ndetse ubona zidakoreye n'amasuku neza n'amadirishya atari manini atari meza ubona nta mwuka nyine uhagije. Byari bikwiye rero ko umuntu urwaye gutyo kuba mu nzu yisanzuye. Numvishe inama za docteur rero mita mbona ko nta kindi bakeneye uretse kwimuka. Nyuma y'ibyo byose nishyura amafaranga yari akenewe ku bitaro ndetse nishyura n'imiti nishyura imiti ya mama Mishu ndayimwishyurira imiti nari nishyuye babwiye ko ariyo yamufasha vuba ndetse nubwo yari ihenze niyo yamufasha kugira ngo yongere amererwe neza vuba bidatinze ave mu bitaro. Ariko mu mutwe nyine hari ikintu natekerezaga nubwo ntagize uwo nshaka kukibwira uwo ari we wese. Numvise ko ari ngombwa ko nagurira ba Mishu nyine inzu ariko ibyo nashakaga kubikora kubera mama Mishu gusa n'uburwayi bwe. Nkiri kuri resebusiyo rero umaze kwishyura amafaranga bakoresheje mu bitaro ndetse nishyuye n'imiti nahise numva akavuyo kenshi numva urusaku rwinshi cyane hamwe nasize ba Mishu na Chantal. Nahise ngenda nihuta nyine kugira ngo menye n'iki kibaye n'iki kibereye aho ngaho nari nsize Mishu na Chantal. Nkuko nari kabitekereje nkuko nari mbitekereje nasanze Mishu na Chantal bafatanye barimo bagundagurana basa nk'abagiye kurwana nyine byarangiye. Si ubwo muri mu cyaho ngaho murabona muri gukora ibikigo bari bafatanye mu mujinya mwinshi batitewe ko hari n'abarwayi aho ngaho ku bitaro ndetse n'abantu bari batangiye gusa nk'ababigira ngo babakize. Nyuma yuko bose bambonye rero bahita barekurana akira mpita mpereza Mishu amafatire mpereza n'imiti narihinguze mpita nkurura Chantal nyine n'umujinya mwinshi mutusohora mu bitaro by'abandi kugira ngo abasekirite baho wenda bataza guhita babafata bakabahamagariza polisi kuko guteza akavuyo none ukajya kugateza ku bitaro. Bari barwanye hari abuze gato bari barwanye rwose bari batangiye gusimbukirana nk'udusake turi kwipima imbaraga. Chantal ubu sibi n'ibiki ukoze koko ukoze ibiki Clement nkaho wabajije neza nkaho waje undengera sharap Chantal ceceka nise nk'ubiturushye Chantal ntabanje no kubitekerezaho. Chantal yise yunama atangira guhita arekura amarira nyine surprise urakoze cyane Clement. Chantal yise yambuka umuhanda nyine mu rundi ruhande rw'umuhanda ajya hakurya y'umuhanda ngo nuri imodoka dutahe naho ndi bujye naho njya Clement naho njya agenda undeke none se uraguma hano ndashaka gusubira mu bitaro se cyangwa ugiye Chantal yakomeje kurira aranyihorera nca amazi. Ok ngaho mbabarira I'm sorry Chantal mbabarira mbabarira niba nakubabaje ngo nkubabarire ibiki ese ubundi Clement ubundi uriya nexi wawe nk'uko wabimbwiye cyangwa n'indaya yawe gusa iriya si indaya yawe Clement ubundi se kuki ari wowe witaho cyane kuki ari wowe witaho gusa ubwo sibyo wabisobanura ute ubundi nk'ubise n'urushyi kubera we buri gihe niwe ubuvuga gusa reba iriya ndaya ukuntu ishunye ntibyara nk'iby'igini ibyara byacyo urabona atari nk'iby'igisiga kimennye inda urabona ukuntu ishunye iriya shitani urabona ukuntu ashwe aratuye urabibona Clement. Chantal ufite ubwenge buzima kandi uranakuze. Chantal nubwo Mishu yaba afite amakosa ariko uje kurwanira nawe hano ku bitaro kandi nta mpamvu wari ufite yo kuhaza n'ubundi niba wari uzi ko uje uri burwane buriya afite siteresi mama we bemerewe nabi ararembye uruza agahinda afite kuva mama warembye bigeze hariya se Chantal urakeka ko agahinda Mishu afite kangana gate se Chantal buriya watekerezaga ibiki buriya uruje kubwira Mishu ngo pole cyangwa uruje kwitegereza ko tugikundana Clement uwinsuzugura cyane uwimbaza ibibazo nk'ibyo by'agasuzuguro mbabarira uwimbaza ibyo bibazo urumva nta soni ibibazo bimeze bityo nta muntu urimo kukubaza ibibazo Chantal ni ngombwa ko nkubwiza ukuri ko wakosheje ni ukuri ukoshereje Mishu pe umubereye umwana mubi so what
hanyuma ngende muterera amavi rero mupfukamire kuko namukoshereje urugero ngo ngiye gusaba iriya ndaye imbabazi no way sinakora ubwo rugero nk'ubwo Clement ese umuntu ukeka ko ntabonye uburyo mwarebanaga mu maso nk'abantu bateretana cyane mwiryaga guhe yiryaga gafite umurwayi muri kurana mu maso umuntu ufite uburwayi se yiryaga gura kuriya uracyaka ko ntabibonaga se guterekera amaso nambona ku ruhande cyangwa ukeka ko ntabonye uburyo muhobe urimo wisitasetsa uburyo yivugishaga se yiryaga gura uburyo se yakwitegeteshagaho ntago buri abugo rye ngene ari kubwihanganira sina sport ibintu nka biriya wapi ntago uko Chantale neye ntago nabyihanganira eh bivuga ko ari babanje kumushotora ntago namushotoye yanshotoye ngiye mbanza kumwemeza yanshotoye kwiryagaguraho icyo nakoze nta kindi byari kumuhisoma wabanje kumwataka sibyo Chantale yego nyine ntago yangena ariko buri iyi ntago yangena ariko buri Chantale ngiye yego nyine nabikoze Clement wa mukobwa ufite ibibazo niba ari ukumeze pe Chantale ntago horohewe ufite ibibazo byinshi kandi uranamvuna mu mutwe niba utabizi urimo uramvuna mu mutwe pe Chantale urimo uramvuna none ubwo Clement niba ndi kukuvuna nge ndigendeye ndashaka undi muntu ntwara ntwara mu modoka yawe kanshaka kuko ntaho okay nta kibazo ngaho genda ubwo tuzahura mu nama z'ubukwe okay nta kibazo genda Chantale nyine yahise ahagarika umumotari ahita yurira moto moto yarinze igenda irinda irengura ntihagaze nyitegereza nibaza uburyo Chantale abikoramo cyari byanjanze inshuti neza amatwi imyitwarire ya Chantale yari inyobeye uyu mukobwa nibwo kokira umunsi nyine byatumye Chantale ntangira kumurebera mu yindi shusho ntangira kumubona mu ishusho itandukanye n'uburyo nari naramubonye mu bwa mbere cyangwa se n'uburyo naba natekerezaga Chantale yabateyemo Chantale yaramvangiye pe yaramvangiye byatare kuri uwo munsi ku munsi wakurikiyeho rero byari ku cyumweru njya gusenga ndetse njyana na papa muri batisimu harashize igihe kirekire ntajya gusenga ndetse na papa muri batisimu yarahari byari bikeneye ko najyayo nuko twigenera na muzehe tujya gusenga icyo cyumwe ntawo nari kugikwepera mu nzu y'Imana rero narafashijwe pe indirimbo ijambo ndetse n'amasengesho byaranyuze cyane narafashijwe cyane Messie Clement yari umukozi w'Imana rero ndetse yari ari kumwe na muzehe papa muri batisimu oh dushime Imana rwose musore umukozi w'Imana yambwiye atyo ndetse abimbwira rwose ubona ari mu mwuka cyane yego dushime Imana man of God Imana ishimwe se Messie Clement kubuze cyane utakigera hano kutakize gusenga ese hari ikibazo ufite tukirimo tuganira n'umukozi w'Imana ndetse n'amateraniro nyine yari asoje abantu bari hanze buzi hanze ngiye kwikanga numva umupira nkubise mu murundi nyine numva umwana ntiye umupira Messie itonde utaza kugira abantu bangamira numva nyine kandi gahungu gakuzemo gatoka bwiye Messie bari bameze nk'abari gukina umupira utaza kugira abantu ushota nuba shota nawe baragushota kandi uraza kwiruka ubwe kandi wari wambaye neza uyu mwana ariko akunda imikino numvisha ku gasore nyine kari kuvuga ikavuze izina rya Messie mpita nikanga bituma mpindukiye ndebye hirya icyo nari mbonye ntago nimvishaga ko nakibona ngaho nshuti neza amatwi nabonye Mishu ameze nk'uri kumwe n'abandi bantu ndetse na Kamisi bari bahagaze ku ruhande mu bantu benshi bakomeje kwiganirira Mishu nabo bandi bantu bandi banari abamama bakuze Mishu yari yambaye ikanzu nziza ndende y'insirimu wabonaga nyine yiyubashye afite handbag agasakoshe mu ntoki ndetse afashe na bibiliya mu ntoki aganira ari yisekera ariko atatubonye ubwiza bwe rwose burushaho kujya ahagaragara nubwo namureberaga kure narishimye cyane mbonye aho Mishu mbona ameze neza rwose Clement tugire dutahe tujye tuve hano umukozi w'Imana asezeranaho papa wo muri batisimu ndetse papa wo muri batisimu numvaga ntagenda nkamwereka Mishu ari we n'uburyo yari aberewemo rwose nuko ndabyihorera ndituriza numvise nsetse ndetse ndamwenyura kuko nabonaga ko Mishu ndetse wari ufite na bibiliya mu ntoki bishoboka ko Mishu yaba yarahindutse pe ndetse Mishu yari yabaye nk'umukobwa yisobanukiye cyane umukobwa yiyubashye umukobwa wubaha Imana wamurebaga inyuma rwose ukabona ari umukobwa wahita uvuga uti wawu Mishu yarekeraho kwicuruza ubu noneho musanze mu rusengero nahise ntangira kwizera numva ndishimye cyane nizera ko Mishu yarabaye undi wundi yaba yarabaye mushya yarahindutse ku wa mbere rero wakurikiyeho abantu bo ku ofisi bari bize bitewe n'ikirori twari turimo dutegura byari ikirori n'imyiteguro byo kuza kwakira umufatanyabikorwa umushoramari mushya yeye umushoramari wari kuzajya ajyana ibintu by'uruganda rwacu ukabijyana mu mahanga byose ku isi ndetse akadushakira n'andi masoko menshi kandi mashya ubwo nitwe twari kwinanirwa mbega byadusaba ari kudusaba kubyaza umusaruro mwinshi cyane byari ibikorwa by'amasezerano y'inganda ebyiri mu nganda dufite twari duhanye tugiye gusinya n'amasezerano nyine n'umushoramari tukajya dukora hanyuma we akaturangura akajya kubicuruza kure ndetse tukabonamo inyungu nyinshi
kwa mbere rero kirori cyari kidimbanije nyine myitegura yose rero mushora mara ukomeye byari gutuma business yacu company yacu igiye kuzamuka cyane gatumbagira kure cyane nimugoroba tumaze kwakira umushora mari twari gukora n'ikirori tugakora gafete muri sale ya company nyine y'inyubako ya company mu mugi uru munsi rero buri mukozi wese ku kazi yari kuba yari bize cyane kugira ngo tuze gukora umunsi uze kuba mwiza ingamba zose n'ibintu byose bize kurangira neza umushora mari byari ngombwa ko tumukuruza umunezero tukamuhakea rero umuntu ugiye guhindura byinshi kuri company kubyenye n'umutungo twari tugiye kwinjira mu kindi kiciro mari yose yari kujya yifita yifata ngo cyari gisigaye byari kongera mu mashini ahubwo kugira ngo tubyaze cyane umusaruro dukora ibintu byinshi bishoboka byageze saa 12 n'igice z'umugoroba buri kintu cyose gihagaze mu mwanya wacyo ndetse sale nayo yari imeze neza cyane bamaze kuyidekora yarimo imyasamo amatara nyine atandukanye y'amabara y'ubwoko bwose buri kimwe cyose cyari kimaze gutegurwa neza cyane kiri ku murongo ndetse n'abakozi bose bari bahageze bambaye neza buri wese yambaye imyenda y'ikirori nyine imyenda yiyubashye wacishaga amaso muri sale ukabona buri muntu wese araberewe njya amaso yanjye nk'ibisanzwe yarimo araranganya nzengurutse umutwe nyine muri sale nshakisha aho Mishu yabaherereye mu kwitegereza epfo na ruguru nzo kubona mpungu n'inyuma ibumoso Mishu yari yicaranye n'abandi bakozi ku meza yari ahari yari kumwe n'abandi bakozi bagenzi be Mishu yari yambaye ikanzu y'umukara ntabwo yari ikanzu ihenze cyane ariko Mishu yaraberwaga Mishu yaraberewe pe Mishu yaraberewe cyane nakubitanye na Mishu amaso nawe yarimo andeba yongera ahindukira yibiramo tumeze nk'abanyeshuri b'abadoresa bateritanira mu ishuri rimwe da ariko bicara mu bihande bitandukanye bose umushoramari ageze hano muri sa ageze hano yahageze he's here basta nawe nyine abaravuze weri patience yoroje tubwira duhita duhaguruka twese dusohoka tujye kumwakira tumusanganira we yari ngiyewe n'abandi bayobozi bakuru muri company tujye gusanganira umushoramari wari umaze guparika imodoka ye n'izindi zarejeje zimuherekeje murakaza neza you welcome tuba kenyine duseka nyuma yuko dusigiye ku gitabo cy'abashyitsi tukirambika ku meza tugana mu ruhande bateguye ruza kwicara mu VIP ibyo gusinya ku bitabo nyine n'amasezerano byari birangiye ndetse n'abanyamategeko bakomeye bari bamaze gusinyaho icyo cyari gikorwa yari intambwe rwose cyari gikorwa kidasanzwe gikomeye company yacu yari yatarasinya amasezerano aremereye ku rwego nk'urwo ngurwo kuva yakabayeho uwo mugoroba rero wari umugoroba w'insinzi nyine kuri company yacu nyuma yuko turangije amasezerano umushoramari yaganiriye n'ibinyamakuru byari byahaje nuko nanjye ku ruhande nari ndimo nganira n'ibindi binyamakuru Bastian nawe hari ibyo yari arimo gusubiza oh bro felicitation ban nta wundi wari umbwiye ngo felicitation rero yari Petit Frere Patu Patrick kidobya Petit Frere witesha mutwe Patrick rero yabimbwiye nyine arimo asuhuza nsa nk'useka urakoze Patrick ku mafelicitation ariko ntabwo nari nzi ko uyu munsi uri buri hano kuri hano se mbonye ko bitaba ari bibi nk'umuntu nzaba ndi mu nzego zo hejuru mu minsi iri imbere muri iyi kampani nkanya kubaho muri minsi iri imbere nagombaga kuza natangira kumenyana n'abantu nkareba n'abo bantu bashya utangiye kwikina se ntacyo ngaho nyine habe nyakubaho reka nkomeze njye kwiganiriza abashyitsi mfite nigira bize nyine negera umushoramari kugira ngo tubashe kubisa nk'abamenyana kurushaho tuniganirire ndimo nganira na timu nyine byazanye n'abashoramari n'umushoramari ndetse n'umushoramari n'umudamu yari araho mbona Petit Frere Petit Patu Patrick aratambutse atambika muri sale agenda yiryagagura nyine ariko arimo yerekeza aho Mishu yari yicaye muri ako kanya nyine ndetse n'umu DJ yari kurekuye umuziki utuje gake gake w'abasirimu abantu bahagurutse bamwe babiri ku ibisanzwe batangiye kwibyinira mbona Petit Frere Petit Patu Patrick mbona ahereje ukuboko Mishu ndetse aramuhagurutsa kugira ngo abashe kubyinana nyine aramuhagurutsa kugira ngo amuhagurutse babyinane mbona Mishu nawe arimo aritegereza aho nari nicaye mpita nirebesha hirya nigira nkaho ntabikurikiranye nigira nkaho nitaye ko ndi kureba ko Petit Frere agiye kumuhagurutsa ngo babyinane mbona n'abandi bantu bari barimo babyina nyine ariko mo imbere umutima wari urimo urya cyane numvaga nababaye pe aho rero niho nahise nibaza ko bishoboka ko naba nkikunda Mishu pe numvaga ntangiye kubabara kuba Petit Frere aganyeho Mishu aherereye ndetse akamuhagurukije ngo babyinane buri uko nashaka kwikaruma ngo byikuremo nikomereze ibyanjye nganiye n'abo bantu cyangwa se kugira ngo mbashe guhisha ko ngize agashyari numvaga binaniye kwihangana pe nkumva ndababaye ayo ke mwita Clement umushoramari yahise ambaza atyo rero aho nicaye ku meza ko yabonaga ameze nk'uhari cyangwa nk'uhari nda ntahari ya yes I'm good okay it's fine let me go dance with my wife umushoramari nyine arahagurukaga agiye kwibyinana n'umugore we umushoramari yambwiye aricyo nyine kuko akazi kina ko kari karyoshye muri icyo kirori cyo kwakira nyine iryo fatanyabikorwa n'abantu bose wabonaga batangiye kwishima banezerewe muri iyo sale
sare irimo amatara atandukanye nyine ubona hasa neza cyane abantu bose bambaye neza cyari ikirori cya kampani n'ubundi muri rusange umushoramari nambwira ko umuziki wari umuryohe kagiye kwibyinana n'umugore we barahaguruka hagarutse umudamu wibaca hagati muri sare batangira kwibyinira basanze abandi ngene nkomeza kwicara nkomeza kwitegereza uko n'abantu barimo babyina harimo n'abarimo babyina batabizi n'abandi bari kubyina neza cyane abona baberanye mbona abakozi bacu bamwe ubona ko bisunganye ukabona ko harimo akantu nyine ariko ibyo gisina biha agaciro kuko tunabashyingiye nabyo nta kibazo hari abagore hari abagabo wabonaga bose bahimbawe ibintu bimeze neza pe wagira ngo bari barakoze repetition se indirimbo z'ubu bose basigaye bamenya uburyo bazibyina kirori cyararyoshye ariko njyewe naravangiye kuko ubwenge bwanjye bwari buraho Petit Frère Patou Patrick ari kumwe na Michou nkabona nk'aho ari njye wakabaye ndaho ngaho ariko ndabyihorera mu kandi kanya mbona Michou arasohotse aganye yo hanze Patrick nawe ahita azanye anyine aganaho nari nicaye azanyegera Hello brother, bite bro, bite frere yavuze ibyo nyine. Ndetse bimbwira ubona meze nk'ufite ibikabyo byinshi cyane muri nk'uko asanzwe. Niki kikuzanye hano Patou? Patrick, niki kikuzanye hano muri no event? Patrick, ndabizi neza ko utazamwe n'ibyiza pe. Rega ndakuzi. Wowe ntago ujyuza mu ruhande rw'abantu bazima bazana umunezero. Ndabizi neza. Niki kikuzanye? Patrick, ndabizi neza ko mu bantu batumiwe nawe ubutarimo. Urakoze cyane bro, urakoze kunyibutsa ko nakenewe cyane hano mu biro by'ibyanyu. Ariko nkuko nabikubwiye ndiye hano nk'umuntu uzaba ari ku ntebe y'ubuyobozi mu minsi iri imbere ninjye nyakubaha mu minsi iri imbere muri iyi kampani ikindi Petit Frère akomeje kunsobanurira nyine ngo icyamuzanyaho ariko mugihe arimo avuga ibyongeye nayo nahindukiye ndimo ndeba mu muryango uturuka hanze nibwo nabonye Michou arimo agaruka aturutse hanze numva ndatekanye mbwira Patrick niki cyakuzanye hano burongo urashaka kumenya icyanzanye Petit Frère Patrick rero arongera nseka muri yanseko ye y'agasuzuguro kenshi Patrick yakomeje kumbwira ibyo yivugisha ibigambo byinshi na mugasuzuguro kenshi ariko nawe nawe amaso ye ntabwo yavagaho Michou aherereye wamubonye Michou bro ni umukobwa mwiza cyane nicyo cye kabisa ariko bro Michou ngo uburyo ngo ni single sibyo okay anyway bro brother nanjye ndi single ese brother Clement ngire nama rona nawe amberanye na Michou kuba turi couple bemeza couple yacu yaba ibiri fresh yaba ari nziza ako se Patrick ubwo buryo uri kumbwira hano imbere yanjye nibere muri gahunda z'akazi ubwo bwo ryo rukumbira no bw'ikigo ego nubwo turi mu birori hano ni gahunda z'akazi ntabwo nshaka gutakaza focus ubwo bwo ryo ryo rukumbira no bw'iki sundi Patrick ubu nugiye kutwikira mu dukirori ubu nugiye kunkira mu dukoko bro uzi iki ni ikintu cyanzanya no kibanze je naje kwibwirira Michou n'inzi ko ndi bumubone neza naje kwibwirira Michou kugira ngo nze gusohokana nawe brother Clément hari cyo bikureba hose wowe nimbwira Michou nshaka kwisohokanira nawe umutima wanjye uhise utera shuto neza amatwi Icyo nicyo kigambo Petit Frère yarambwiye umutima wanjye wahisutera nabi pe Petit Frère ndamuzi nawe aranze twazi ibindakaza nese numva ubwo nkubwanje bwikaraze cyane ndetse nese numva nsubiye intambwe ibyiri inyuma ntabiteguye none se Patrick kuki uhisemo Michou oya nivugiraga bro ni nko kugusabira ubushya ari guranduta none se ubundi wowe Michou uracyamukunda bro bro Clément uracyakunda Michou kibivuga nyine gisa nk'ikikarumye ariko gisa nk'icyanciye amazi rega brother amaso yarabigaragaza kugikunda Michou Yoko minwa yagaragaraga numbeshye uracyakunda Michou ariko brasa ngiye uzinama nakugira Chantal azarakara cyane fiance wa azarakara cyane pe namenya kugikunda Michou usaza yifata te nabona kugikunda ex wawe ibyo birakureba nawe biramureba ariko ngiye cyo nkubwira nuko ntago ngiye ngikunda uriya mukobwa ntago mukunda nkuko uri kubivuga ntago ngikunda uriya Michou ntago ngimukunda eh none ubwo ariko Petit kuba ntagikunda Michou ntago bivuze ko ntagomba kumwitaho genda cyamuha agaciro Ikindi Petit buranita no kuzengurutse misore wese nawe mwitaho. Rero kubwiye mpamvu ntago ndi bwemereye Michou nko kubitekereza. Michou ntago ari busohokane nawe. Ntago nabikwemerera ngo umufate umujyane. Ah, burya bro. Ntago nari nzi ko ari we muvugizi ukomeye wa Michou. None se Michou niyemera gusohokana nanjye nimbi mwisabira akabyemera. Uraza kwitambika se? Uraza kubyanga se? Oya Petit, Patrick wibeshye. Michou ntago yakwemera gusohokana nawe. Nanishyizemo ko Patrick nubwo yabwize iki Michou ngo basohokane Michou adashobora kubyemera numvaga ariko bitewe n'ibyo nkorera Michou n'uburyo muba hafi numvaga Michou atakemera undi musore ko basohokana nyine mbizi neza ko Michou arinjye akunda ndabizi Michou araza kugira isoni araza kugira ubwoba bwo yasohokana na Petit Frère Patou Patrick ibyo nibyo nibwiraga njye mu mutima Grand Frère umva Clément none reka nkwereke wowe muravuga ngo Michou ntiyakemera ko dusohokana reka none dupinge reka tubetinge tubibetingire dushyireho n'amafaranga okay ntari bitubibetingire twinjiye mu biro byanjye ndetse nari nzi neza ko nshobora kugwa twakabara ikintu cyadutungura cyangwa kikangirizwa pe wa Petit Frère ari aho ngaho Petit Frère ndamuzi ntabwo ari mwiza pe kandi utumva avuga Petit Frère ukagira ngo ni umuntu woroheje n'abafite amafaranga ndetse ko bagira umutima mu bisinzi aho yawukuye
Kindi kandi ngiye natekerezaga ku kintu kimpungenge nakoresha guko nshoboye kugira ngo ngikurikirane. Ye, aho kwirinda, aho kwivuza wakirinda. Kindi ko nteye. Kindi kandi sinifuzaga ko ari kibazo cyari cyo cyose cyavuka ndi imbere y'abashitsi. Abashoramari nk'abo ngabo wenda akabari cyakangirika. Wapi? Ntabwo nari tayari ko cyabaho. Birashoboka ko Petit Frère yajeje kutuvangira n'ibyambwiraga atari byo. Nyuma y'akanya gato duhamagaza Mishu nyine kugira ngo yinjire kuko twe twabetinze. Nge mbwira pa Petit Frère ko Misha atakemera ko bajyana. Petit Frère ambwira nawe ko Misha yakemera. Turabibetingira rero twe duhamagaje Mishu muri ofisi kugira ngo turebe ngo ninde uri mukuri. Mishu asa muri ofisi ambonye ndi kunicaranye na Petit Frère, Misha yahita yikanga cyane. Witinya anjira Mishu ariko sore nyine kuba tukugoye. Hari ikintu Petit Frère Patrick yashaka kubwira Mishu. Kandi ni wowe uri butanga umwanzuro wanyuma. Nibyo rata Mishu. Ngewe numvaga na nifuza kuba nagusohokana uyu munsi. Twishime nge nawe twiterere story. Turi n'urungano. Ubizi ko nanjye mba nigenyine nta shiringira se ndi nkawe. Kindi ndabona dusohokanye byaza kuba ari byiza cyane Mishu. Ndaza kunezerwa cyane nanjye nuve ndi nk'umwana uri mu bandi. Mishu yarasetse aramwenyura nyuma yo kumva uyu magambo Petit Frère yaramubwiye. Nibyo pe ntacyo byaba bitwaye. Muri iyi minsi nanjye mba numva ndi bored cyane. Mba numva meze nk'umuntu ufite irungu. Mba numva irungu ryanyishe. Nta kibazo dusohokanye ndi ndumva nta kibazo pe byaba ari byiza. Numva ikintu kirankubise mu mutima. Byoroheje nka gutya koko. Ese nge Mishu ko yangoraga cyane iyo nambwiraga ngo dusohokane. None icyo babaje Michel yemereye Petit Frère gusohokana imbere yanjye. Na wasiwasi nta n'impungenge nta n'ikibazo bimutwaye ahita abyemera. Uburyo mpa agaciro Mishu mu buryo budasanzwe. Ok, none reka njye mbe nisubire mu kazi hari ibintu turi gushyira ku murongo. Patrick buraza kumbwira icyo gihe nikigera. Urambwira turangije akazi twitemberere. Ntari umwana mwiza, si by'igiko. Ndakora bura kabisa twitemberere. Patrick yavuze ibyo ndetse abivuga arimo araseka cyane. Mishu nyuma yuko yavuze ibyo nyuma yuko yemereye Petit Frère twarimo tumaze kubetinga ubwo Petit Frère niwe warutsinze nyine kuko Mishu yaramwemereye ko basohokana kandi numvaga bitashoboka ko Mishu yaribwemerere Petit Frère mera nk'umuntu sinzi uko nabivuga nuko Mishu nawe arasohoka wabibonye bro twe tuba turenze Petit Frère yasigaye arimo aranseka nyine ashinyika uyu ntabwo ari Mishu nzi pe ntabwo ari uzi nyine brother Mishu yarahindutse Patrick Mishu yarapfuye uyu ni Mishu mushya bro Mishu waramuhinduye Mishu wamuhaye urukundo arahinduka Mishu yarahindutse bitewe n'urukundo rwawe ni sawa kabisa njye narabikunze brother Clement Patrick Petit Frère nyine akambwira ibyo arimo anseka ahubwo ikibazo njye nibaza bro ubundi Clement wabashije guhindura Mishu ubaherereye he wabaye nduhira abandi birashoboka ko waba waramuhinduye ubishaka kugira ngo abandi bazabyungukire ndavuga abandi nkanjye Petit Frère nyina kanseka. Patrick yavuze ibyo nuko arahagarara ava ku ntebe. Urabeho bro, Patrick yavuze ibyo asiga nyemeje tu. Nibyo. Nabuze icyo narenza ku byo yaramaze kumbwira. Nibyo. Urukundo rwanjye rwahinduye Mishu. Gusa Petit Frère ajya ncanga tu. Ubusa arashaka kugera ku kinonoho. Ubusa arashaka ko nongera kugaruka nkatekereza Mishu. Nkakunda Mishu hanyuma agahita anteranya n'ababyeyi. Akabona umwanya ashaka byihuta. Arashaka kugera ku kiko ku mupeti. Aragira ngo antere ishyari. Nongere nsarire kuri Mishu. Hanyuma nshwane n'ababyeyi banjye na kampani yanjye ihungabanye oya nibyo hari udusigarizwa tw'urukundo nkifite kuri Mishu ariko ntago natugenderaho kugira ngo mpe umwanya Patrick muri kampani yanjye yangize Petit Frère ntacyo uri gushyabarura ibi ntibindeba uburyo bwose uri bukoresha kugira ngo umwanya muri kampani wapi ntago njye ndi tayari ndagoha ntabwo ndi bugomo Petit nasigaye nibwira ibyo mu mutima nsa n'uwivugisha bose bite umeze neza uwo yari pasiyanse nanone wa Roger aje kumbaza icyo kibazo eee Mishu meze neza bosi ngo Mishu bosi sorry pasiya nari nibeshye yari mvangiyeho gato bosi ariko muri iyi minsi ntabwo njya nkumenyera kabisa muri iyi minsi ariko bosi nyamara reka tuganire noneho nk'abantu nyizera ufite icyo kibazo wambwiye pasiya kuki ugira impungenge cyane meze neza ariko bosi situasiyo ndi kukubonamo itandukanye n'abagabo baba habura gato ngo bakore ubukwe bigaragara neza ko utishimye habe na gato bosi oya ameze neza pasi ameze neza pe nta kazi kenshi aya manama mba ndimo uburyo mba ndi gushaka guteza imbere kampani ntabwo nabyo biba binyoroheye mba naniweho gake gake pasi niyo mpamvu ubona nari tayari nyine bosi hashize imyaka iri uyu ni uwa karindwi ngira ngo turi kujyamo dukorana bosi ndakuzi cyane birashoboka wenda valeri yanjye agaciro kanjye si kanini cyane muri ino kampani ariko wanyizera bosi ukambwira ibijya mbere bishoboka ko ari byo nagufasha nk'umukobwa cyangwa nk'umudamu bishoboka ko ari role najuwa kandi nkabikora neza ko bosi uzwa burya nakugira n'inama kandi ikagira akamaro
urakoze cyane Pasia, ndabizi kwita ku bintu cyane ndetse ugakora ibintu by'ingirakamaro. Ni nayo mpamvu nakugize sekretari wanjye. Nibuka se ko waje utanazwe cyane hano muri company, nabona uburyo ukora nkagenda nkuzamura. None ukorana no muri office yanjye, ndakubaha rero nta kibazo. Tsebere nashimisha Pasia, mba nifuza ko wakomeza kuba sekretari wanjye hano muri office yanjye, kuko ukora akazi neza nk'uko mbyifuza. Ariko Pasia, nyizera meze neza, nta kibazo. Ye hanze ngo hari abantu bari bazanye n'umushoramari ngo bagira ngo mvugane. Ariko ibyo byose sinabyumvaga, numvaga ijwi rigaruka rimbwira. Mishuzi. Mishu yarapfuye. Mishu yarahindutse. Ubu hari Mishu wundi. Mishu wahinduwe n'urukundo rwawe. None ubu se wuri. Kremo wabashije guhundagaza urukundo rwinshi kuri Mishu. Aherere hehe ubu ngubu. Ese bari kumwe? Ayo ni amagambo yakomeje kunzenguruka muriro. Yanyumvishaga ko Mishu ari wenyine, nubwo nitanze nkakora byinshi, naba narabahinduhira abandi cyangwa nk'aba muntu uhinganye n'abandi bakisarurira Atanazi. Amajwi ya Petit Frere yose nayo kwiyemera yangarutsemo, nibuka neza amagambo yose yambwiye. Amagambo Petit Frere amaze kumbwira ari majombo umutima wanjye, nk'aho yari akambwiye ati waruhiye iki se, wahiye warura iki, ndetse ko witanze ugakora byose none ukaba ugiye kumuheba. Nubwo cya Petit Frere cyabivugaga gisa nk'icyemera, ariko byari mu bwenge bwinshi, byari amagambo nyine nagombaga gusiga ndanibaza. Yarandomye nyine, yarambwiye ati ukunze Mishu urukundo rwinshi, mutangaho byinshi, none umuhisi igihe abahisi n'abagenzi. Nk'aho ari byo yarambwiye kugira ngo nongere ntekereze cyane kuri Mishu, kandi nibyo koko nari ntongeye kumutekerezaho pe. Nahise mfata telefoni mpamagara ku rundi ruhande. Boss, nagira ngo menyere uyu munsi aho Mishu na Petit Frere Patrick bari busohokere. Patience, ibintu byose by'ingenzi bikore, unabyerekeye Bastian wa muzungu, byendagiye. Nasigaye ngiye inshingano Patience ni umuzungu, ndetse ubwo nabo bari kuha inshingano abandi bayobozi. Nubwo timu yari yazanye n'umushoramari yari gihari, ariko njyewe byanjye byari byarangiye, nari guhita niregenderaho. Haba hari n'abandi bashinzwe izindi nshingano. Yego boss. Muri ako kanya amaze gutanga ayo mabwiriza, telefone yanjye yahise ihamagara. Yego. Yego nyakubaho. Aravuze. Aron Maneko wanjye ni wowe urohise uhamagara. Amaze kutubwira ngo avuze ngo ukize. Avuze iki? Nagira ngo wumve ibyo avuga. Boss. Nguyu kuri telefone. Reka muhe telefone. Akira. Mbabara nyakubaho. Mbabara nakoze ubuswa pe. Mbabara n'ukuri mfite abana. Ntabwo nshaka kubasiga baracyari bato, baracyankeneye cyane n'umudamu. Nshaka ariko ubwo gwarye mbwira wowe ibyo nakubajije. Amafaranga ninde wayakiriye? Ninde wagutumye? Amafaranga wayohereje nawohereje kuri konti yawe? Ko hari amazina yawe? Ninde wagutumye? Ibyo nibyo dushaka kumenya, ibyo bindi bya marangamutima bibinzanaho. Ngese ko nakubajije wahise unsubiza? Subiza. Ninde mukambi babwiye nyakubahwa? Ninde mukambi mubabwiye aranyica? Bagira ubwoba. Ubwo se ko naguhaye amafaranga menshi nakubuze nkayakoherereza, ukeka ko nananirwa kuguha amafaranga yandi menshi kugira ngo bave mu ntoki ugende ujye gutura ahandi batazakubona? Urumva nani kuguhungisha abo bantu? Wankanze ku mafoto ndayohereza, wari uzi ko ndi ikigo ryise? Ibyo nkora byose biba biri mu bwenge. Wowe mumbwire, birashoboka se nyakubahwa? Birashoboka. Ngambwira, ninde wagutumye? Yitwa Patu Bose. Yitwa Patrick. Ni murumuna wanyu nyakubahwa? Ngo nguki? Ubwenge bwanjye bwahise buvangirwa noneho mu buryo budasanzwe, nkimara kumva nyine ko murumuna wanjye ariwe wakoze ibyo. Murumuna wanjye niwe wakohereje gushyira ahagaragara amafoto ya Mishu mwicira izina, kohereze n'amavideo kugira ngo usabe amafaranga yose. Ndakumubeshyera mbwiza ukuri, ninde wagutumye? Ibyo nabikoraga rero nashyizeho rekodi kuri telefone yanjye nyine, icyo kiganiro ndi kugirana n'umuterabwoba. Turakeka ko murumuna wanjye yakora ubugome nk'ubwo, ndeka nsakaninanyanga benya nako kageni. Ibyo urumva yabikora kandi ndimo ndukuru we? Ngira neza ntakwangiriza nawe. Wishaka kubeshya? Uvugwa ninde wagutumye? Ndongera nyine nsa nk'umuhabura kugira ngo amubwire noneho yirekuye. Ni ukuri ndavugisha kuri boss. Murumuna wawe yaranshatse, yaranshagisha, amaze kumenya ko ari njye umukomisiyoneri w'abari abakobwa ba Mishu, ndetse yananyijije kumpa amafaranga menshi. Yambwiye komisiyo yampaye nimara gucamo agomba kuwumemba nyine. Ah shit. Narahagurutse, nuko mpita nsohoka hanze vuba vuba ntagutinda. Siniteye ku bantu benshi bari bakeneye kunsuhuza nyuma y'icyo kirori. Abakozi ba kampani cyangwa bari baje muri delegasiyo y'umufatanyabikorwa w'umushoramari. Reka ibyo sinigeze nongera kubiha umwanya. Nese ngenda nyine ngana umushoferi wanjye, ari ko nakubajije ngo ndebere aho bagana Mishu na Petit Frere wanjye bari bagannye. Ntago nzaho bagannye boss. Barani iki gorya imita mwaka imfuguzo z'imodoka mbona ko ngiye kwitwara? Ko nari namuhamagaye mbwira ngo abakurikirana amenye aho bagiye. Nazengurutse ahantu ho kuryohereza henshi hagezweho, ndeba ko Mishu naba hamusanga hari wenda na Petit Frere. Shakisha Mishu na Patrick, ariko ntekereza mpuzi ibintu, mbona ko Petit Frere koko ariwe watumye uriya muntu kugira ngo aza nkuremo amafaranga, kandi mbona ko afite n'undi mugambi utari mwiza.
Nese nabona ko kigiye gukurikiraho Petit Frère nta rukundo afitiye imisho. Ahubwo ni imitego, ni imisho bukari marategura Petit Frère ndamuse. Kandi imishasho no kubigenderamo. Agiye kumugira igikoresho kandi ntago Petit Frère ntacyo gihitaho aramuhemukira cyane. Ashobora kumukorera ikindi kintu kibikurusha kiriya. Petit Frère ndamuse. Ishaka kugira icyo kera ashaka kugiraho nyine ngaze muri company kandi ngo tumuhe umwanya ukomeye cyane. Ndahanda vuga company ACB yanze kujyamo kuva kera. Nyuma y'amasaha abiri nzenguruka umujyi nabuze aho baherereye, ntangiye kwibaza niba basohotse umujyi bagiye wenda mu nkengero. Mutima wahise ukubita nyine mpita mbona ko nibuka ko nataye umwanya w'ubusa. Nuko mpamagara maneko wanjye Aroni, byari bihagije kubwira Aroni kugira ngo atikurikirane telefone zabo, amenye aho baherereye, amenye location. Nyuma yo kubwira Aroni nta minota 25 yashize, nari nageze kuri hoteli. Hoteli Petit Frère yajyanye ho Mishu, ndetse byagaragaraga ko aho hantu yamujyanye n'ahantu yisanzuye bashobora kumuhishira ibanga rya ryo ryose. Byari gushoboka ko ari buhakorera amabi yose ashoboka, ntibigire ingaruka kuko byagaragara nk'aho ari ahantu yisanzuye. Maze kumenya aho bari naragiye imodoka y'impita nyiparike inyuma, kuko se nashaka kuba mbona imodoka yanjye, akaba yakikanga akamenya ko nahageze. Mu makenga menshi n'impungenge nyinshi n'ubwenge bwinshi nyine ninjira muri hoteli mpita mbona aho bicaye. Patrick yari yicaranye na Mishu ariko mbirebeye kure yaramunyweshaga cyane, yamusukiraga byeri akongera akamunywesha indi, mbega yari azimududaga. Yimuhaga nk'akana kanze kunywa umuti ugize amahirwe kakasama. Ndetse muri ako kanya Mishu inzoga zari zamugezemo yacitse intege cyane, inzoga zari zamaze kumusendera pe. Nge sinshaka ariko, nge sinshaka. Mishu yavugaga atyo abwira Patrick ariko avuga mu ijwi ry'abasinzi nyine. Oya, ongera unywe gake shiri, nkwaho gake. Kikongeye kikamusukamo inzoga nyine nawaga akamira. Sibyo shusho nkaho nanone. Nanone, ye, bravo. Yamara kunywa akamusukiramo inzoga nyinshi. Ndetse bigaragara ko Petit Frère ashobora kuba yanamuvangiye nyine, yamuvangiye amayoga kugira ngo asinde vuba cyangwa yamushyiremo ibindi bintu. Kuko umwanya nari mpageze ntabwo umuntu yakaba yasinze muri ubwo buryo, Mishu nabonaga yasinze mu ntebe. Akamunywesha nyine akamuhata urwakwa, akamuhata inzoga, akamuha kutakumarwa. None se nimvuga njyewe bizatuma mukuru wawe anyemera? Azakwemera, nzabijyamo yongera gukunda, wowe nywa. Mwa mukobwa mwiza, sibyo? Genda mukunda cyane mukuru wawe, ndamukunda n'ukuri kw'Imana, akabivuga nyine mu ijwi ry'abasinzi. Guma ubanze umwe. Mishu agashaka guhagaruka ariko byagaragaga ko Mishu inzoga zamugeze mu pe, zamugeze ahantu hose no mu musatsi no munsi y'ikirenge. Njyewe sinshaka ariko, nyamara uratuma mukuru wawe anyanga, yambujije no kongera kunywa inzoga. Oya nkwa ndamukubwirira. Mishu yakomeje kuvuga ibintu nk'ibyo ndimo mbumva. Nabagaze iruhande ndebe wa Petit Frère uburyo ari gukora ibintu bimeze nk'ubugome, amusukira nyine nk'umuruzi ugiye kwica umuntu. Mishu ashaka guhagarara, ashatse guhagarara biranga ahita amanuka mu ntebe yikubita hasi mu ntebe. Nanone iyo aba ari intebe nk'ubumwe bwa plastike yari guhita agwa ntagarane. Kandi yari kiri muri ya kanzu nyine, amajipo yari kujya hejuru ya kanzu yari yaje yambaye mu birori. Arongeragwa mu ntebe yari yamudubitse, yari yamunywesheye mu buryo budasanzwe inshuti neza amatwi. Yamanutse nk'igifuka nyine kimanutse kikikubita hasi, kumva yarasunikiye hasi kikagwa hasi. Icara yacaririye Mishu, ubundi urashaka kujya? Banza wongere unyweho. Ngiye kureba Clement, ndamukunda njyewe Clement. Ngiye kureba Clement ambwira nsobanurire impamvu atakinkunda, ambwira impamvu nyine atankunda. Njyewe ndamukunda cyane. Tuza icara tuzi. Petit Frère yatangiye gukabakaba Mishu nyine amukora akora ahantu hose. Ndetse abonye bidahagije, abonye Mishu atangiye kuva muri mudu ashaka kugenda, ashaka no kugira ngo amuyobye nyine, ashaka kumukurura ngo amuhita murya iminwa anamutera za karesi nyine. Kubw'amahirwe make agiye kumusoma bahita mukubitana imitwe, kuko Mishu yaje wese n'igifuka kuko yari yasinze nyine, amukubita umutwe ku munwa. Mpita mbegera, Peti, ibi nicyo washakaga kugeraho sibyo? Bro nawe, none se ubukuje kunyicira ikirori, njye nigeze n'icyo ibirori byawe hariya, kunyicira vibes, uje kunyangiriza. Itamagurutsa Petit Frère byatari ndamukurura mujyana hanze. Mugeje hasi naramukomye inshuti neza amatwi, naramukubise byatari. Naramukubise vuba vuba abantu batarahagira. Bogo kadakubita imbwa korora imisega, nakubise murumuna wanjye. Wowe ni wowe gukorera ibi ngibi Mishu koko? Umwana w'abandi urashaka kumusebya mu gihugu hose no hanze. Koko? Kubera amafaranga Patrick, ariko Patrick ubugome wabukuye. Ubundi umutima w'inyamaswa wawukuye mu rugo ko nawe uhaba. Umugome cyane ibintu nk'ibi. Nta no kubitekerezaho. Petit Frère mugenda avuga biga ibyo nubwo namukubitaga akabafashe kuba yarimo anseka tu, ariko ubona ansekera kumutsibira iryinyo. Ariko se bro, wowe ntiwambwiye ko utajya ukundana nawe cyangwa? Niba waramuretse muturekere twebwe, murekere abamukeneye. Abasore benshi muri iki gihugu baramukeneye n'abagabo. Uyu ni umwana wavukiye gutanga umunezero, utamenyere guha umunezero abagabo, urimo uramuvangira. Ahubwo ni wowe umugome wikunda, urashaka kumwiharira kandi uyu ari uwo gutanga umunezero. Ushaka abandi bataryoherwa se?
akumva ibyo Petit Frere avuga nk'unkare kuri ngumi ya danje ari kuri ngumi nani mbabazi ndogira nigura Petit Frere no wenda mukanda byatari eh amafaranga angera hehe wamka iyo ansaba neza se niba rufite ikibazo nka yago kareka gukoresha ubugome patira amafaranga angera miliyoni 30 na zingahe noherereje kuri urya mugabo ari he amafaranga wariye kubera amafoto ya mishuna n'amavideo warugiye kubarisa kandi mu mwaya mufashe amafaranga ari nashaka kumbragmeringa ukikiri ni icyaha gikomeye amafaranga angera ah bivuze ngo none wamenye kuri kose sibyo Petit Frere isa nk'uyikangara seka cyane ariko ubona sekanye ubugome namukubise ivi ryahise rituma amanuka hasi ako nk'igifuka abantu bari bamaze kutugera hejuru bamaze kutwuzurira Rwanda bahita baza kumfata kugira ngo ntaze kwica umuntu ngo baratarabataranamenya ko ari murumuna wanjye abandi nabo bahita bafata Petit Frere Patrick baramukurura bahita bamujyana ku ruhande ariko umujinya nari mfite numvaga bamundikira nkabaza nkamukoma akazabyumva neza Petit Frere afite ubugome bwinshi afite n'amagambo mabi cyane menshi amagambo nsesereza nkumva ndamwanze nyuma yuko abantu bandikuye nese ngiye ntacyo kureba mijoro umeze nk'utazi n'ibyabaye yasinze yavamvaye yazengire ya minutes ko we yari ibiryamiye ku ntibi nigeze ndadukurikira ngo arenga abantu bagiye ahubwo numva atangiye kugona yari yicaye yunamye ku meza bari bamunyweshejeho bamunyweshejeje cyane negura mishu nuko mwinjiza mu modoka ibuka kandi uwo munsi ku bukeye bwaho nari mfite inama ya mbere y'ubukwe na Chantal ariko ntago numvaga nakora ikosa ryo kureka mishu muri iyo situation bamukoze ibyo bamusindishije gutyo ngo murekeraho nigendere ikindi kandi iyo njye na mishu wabo mama we byari kumubabaza cyane iyo bona mishu yasinze yongiye gusubira muri situation nk'iyi wende yari gukeka ko yasubiye no mu kwicuruza yongiye yabaye indaya byarangiye umushoro urwaye rero yabona mishu muri situation byari kumuteza ikibazo ndabizi pe shuto neza amatwi uko nari ntwaye imodoka ntwaye mishu amarira yarimo ambonga mu maso amanuka mu maso nshinyiriza ariko numva mari ntari ntwaye ntari pe numva nanze Petit Frere cyane nari ndimo ndarira shuto neza amatwi Petit Frere ashaka kunyiba amafaranga angana kuriya ashaka gukoresha iturufu y'umukobwa nkunda ese mama mishu namenye ibi byose namenye urwango ngirana na murumuna wanjye azambabarira kwari rwo rugira ingaruka zindi zitari zikenewe ku mukobwa we ese abantu bose dukorana niba bona urwango mfitanye na Petit Frere basongera kunyizera bazabona se kundi seri acyo bizangiza se ku buzima bwanjye no kuri business zanjye mishu urimo ugona mu modoka rero mutwaye mishu ngomba kukuba hafi ngomba kukurinda nzakoresha imbaraga zose cyangwa igishiri icyo aricyo cyose kugira ngo utekane mishu nabivugaga mureba nyine nanatwaye numva mpari ntari nongeraga umuvuduko nk'akiserera nkihuta cyane narihuse ngera ku gisozi aho nari narubatse inzu yanjye yari inzu y'inzozi zanjye inzu nshyashya inzu narangije kubaka yamara ikimaze kuzura kimara kuzura umugore wanjye ahita yitaba Imana nshuti neza amatwi sinigeze ngira amahirwe yo guhita nimukira muri iyo nzu nari natekereje ko wenda ninongera gushaka umugore nzashaka ariwe tuzayibanamo numvaga ko ariwe tuzahita dutangirira buzima muri iyo nzu nziza inzu yanjye yari irimo umutekano wose CCTV kamera security kamera zanjye zakoraga amasaha yose tugeze kuri portaye ihita yifungura kuko yari automatic hano harimo kode ndinjira nuko mparika imodoka nterura mishu nuko mwinjiza mu nzu ntandagera ku gitanda neza no kumuterura nihuta mishu yahise ndukira nyine aragarura nanjye nikanze yandutseho mishu nakubujije amayoga buri diso kujya utabireka koko use wongiye kunywa inzoga gute mishumvisha ijwi ryanjye amera nk'ukangutse ahita akanura amaso aranyitegereza tugenda ujye muri dushe ujye gukaraba naramuteruye nuko mujyana muri dushe mukuramo imyenda muhagarika muri kabine y'urukarabiro nyine nuko ndamufata muri shawa nyine amazi amaze kumugera ku mubiri ubwenge bwe busa nk'ubugarutse amera nyine nka telefone yari yabuze netiwaka ya interineti ikabigarutse wari uri kureba ikiganiro nk'iki ni Clement ahita asimbuka aza nk'uhindukira yihisha kugira ngo ntamureba mu gituza ntamureba wese nyine ko nari ngiye kumwoza yari afite n'amasoni menshi yifashe hasi ndetse ukuboko yakurambuye ku mabere ahita ahindukira ariko wabonaga afite n'ikimwaro nyine none se Clement ni gute nageze hano tuza mishu nta kibazo uri bugire ariko wari no kukigira ikibazo wari kukibaza byarangiye hari ibindi biri kukubaho gutuza n'ushaka wigira n'ibyo yibaza nabwiye mishu gutuza uri inshuti neza amatwi urakaza neza mu gicirero kigiye gukurikiraho iki cyari gice cya karindwi igice cya munani nacyo kiraryoshye turagukunda cyane tukwifuriza ibyiza uhaha uronke utere imbere utere intambwe nziza iby'imana byose igufitiye bikugereho ndetse n'ibyo wifuza byose we love you so much see you do subscribe niba utaraduha like share comment n'ukuri uri inshuti ya gadasoka peace and love wari kumwe na Clement ikaze mu gice kigiye gukurikiraho
Thank you.